mu gice cyatambutse mu nkuru inzitane, mu gice cyatambutse twasize nangwa se twasize mama Lucas hari ibintu atamitse umwana nangwa se Bright, uruhinja rwa Jenta ndetse na Lucas. Uyu mwana rero yaramaze igihe gitoya bavuye kwa muganga, ukuvuga ngo nyine n'uruhinja, umwana ukiri muto. Reka n'ubundi inkuru yacu tuyitangirire ahangaha mu rugo kwa Lucas. Nyuma yuko mama Lucas atamitse Bright ibyo yamutamitse mu kanwa, ahera akajya mu cyumba akiryamira. Araryama agategereza ikiri buze gukurikira, agategereza nyine ibintu biri buze kuba nyuma yuko atamitse umwana Bright, ibimuhumanya nangwa se ibimwambura ubuzima. Jenta rero nyuma yo kuva mu bathing room afata n'icyo kurya no kunywa, cyane ko aba yumva akeneye kurya no kunywa. After all agaruka mu cyumba, hereza umwana ibere, abona umwana nta kibazo, arimo ahereza umwana ibere, hamagara umugabo we Lucas. Umugabo we aritaba, kabwa sebe umeze neza, mu kazi mumeze neza. Kuva nafata akaruhuko, mezi ari kuba menshi nagera aho ngaho mu kazi, nkumbuye kugera aho ngaho, nkumbuye buri kimwe cyose aho ngaho mu kazi. Lucas aterega hano abakozi bose baragukumbuye. Ibaze ko bose baba bambwira ngo mabuja azagaruka ryari. Ako bewuzi nahoze numva abakozi bambwira ngo bari gupanga kuza kuguhemba. Cyaze mu bintu byose nabonye nuko abakozi ba hano baragukunda, bundi ufite igikundiro abantu bose baba bagukunda bakwitayeho. Ngira ngo hariya tuza kuba tugiteretana, utarambera umugore ubu nakabaye mfite impungenge mvuga ntubu ahantu nibazantwarira umugore di, ariko ubu ngubu uruwanjye isezerano rirabyemeza. Mbese ubu ndi safe birenze uko bitekereza nuko nanabivuga. Ubu uruwanjye nyine ubuziraherezo, umuntu uwo ari we wese, uwazi uwo ari we wese nyine I don't care. Jenta ariko uri umuti w'amenyo pe. Nose ubundi bwo naba let's assume wenda ndacyari umukobwa, ninde watinyuka kunyinjirira nyine ngo yagira cyabe yaza mu buzima bwanjye. Even nawe ubwawe urabizi ko ngukunda birenze uko nanabivuga. I love you more than I know. Ngukunda birenze uko nanjye nabimenye. So rero sinzi ko ari umuntu watwitambika ngo bikunde. Lucas ati ndabizi umugore mwiza. Sometimes mba ndi gutebya gira nyine ngo numve nyine tunatere na blague, ako ndabizi nyine ko dukundana, ndabizi ko nkunda kandi nanjye ndagukunda. So rero n'umugisha kuba ngufite, n'ibyishimo kuba ngufite. Byonyine noneho iyo nibutse ko ngufite mu buzima bwanjye, ndushaho kumva nshimye Imana, nkarushaho kumva nanayikunze. Uri umugore w'inzozi zanjye, uri byose mu buzima bwanjye, uri uwo nahoze ndota kuva mu buto. rimwe na rimwe hari igihe tujya twicara tugasenga dusaba Imana
tuvuga ati Mana uzampa umugabo umeze gutya, Mana uzampa umugore uteye atya, umugore mwiza, abantu bose bazajya bareba bagahindukira, buri wese uzajya ureba akavuga ati wow nice choice. Ariko Imana niyo izi ibidukwiriye. Twebwe iyo tugiye guhitamo duhitamo nk'abana b'abantu, kandi burya iyo wihitiyemo sometimes uraseba, ariko iyo uretse Imana akaba ari iguhitiramo ibyiza kandi bigukwiriye, at the end nibwo ubona ko Imana koko ari yibize ibigukwiriye. Mbere najyaga numva nzashaka umukobwa w'agatangaza, umukobwa ukomeye, umukobwa uzwi cyane, mbese umukobwa nyine wa umugore nzajya aho nyuze hose bazajya banyuba. Ariko nyine Imana yaraneguriye umugore mwiza nka Jenta, utuje, witonda, ariko nanone w'umunyabwenge, utangaza benshi batungurwa no gusanga ari we mugore wanjye, banamureba bakabona ni umunyabwenge. Mbese nubwo utari icyamamare nk'uko nabyifuzaga, nubwo nyine utari wa mukobwa nyine numvaga nshaka, wa wundi nyine nzagira umugore, numvaga nzashaka umugore uhora uvugwa, umugore uhora kuri public, umugore ubera abandi icyitegererezo. Ariko byibura naho uri bigaragaza ko byibura mu gihe ntazi no mu gihe ntatekerezaga naho ngaho ushaka kuhagera. Uri umunyabwenge urenze uwo natekerezaga kuri we. So rimwe na rimwe rigenda nicara nkisetsa, mvuga ati ariko iyi Imana iranankunda, yampaye umugore mwiza. Uyu munsi rero abakozi batumye nongera kwibuka umugisha wa mbere mfite ari wowe mugore mwiza. Mba numva ntazi icyo nabwiriye Imana, mba numva ntazi uburyo nayishimira, mba numva ntazi icyo nayihereza kijyanye n'ibyiza yankoreye. Gusa abakozi hano mu kazi baragukunda pe. Njye nari nka mbere byantera ubwoba, hako uzi ukuntu nagufuhiraga se? Jenta ati ngaho nyumvira, njye nguhamagaye nshaka kumbaza byo mu kazi, nkubaza ukuntu ibintu bimeze, none wowe uri kunyibwirira ibyo gufuha. Ndati ariko reka tujye tunaganira. Ndati ibyo ngibyo simbyitaye, ahubwo mbwira Samu akazi aragakora neza. Lucas ati yegera agakora neza nta kibazo. Jenta ati nose numvaga nshaka ko Samu tumwimura tukamujyana mu yandi mabranche, ntabwo nshaka kazongera kuntwara. Nyine genda mushakira ibindi bintu akora, nzashaka undi mushoferi. Lucas ati kubera iki? Jenta ati ndumva ariko mbishaka, kuko ntago mba numva ntizeye secretary yanjye ndi kumwe na Samu. Lucas ati uzi impamvu ntigeze nirukana Samu nyuma ya ziriya video zose nabonye? Jenta toya, none se uzi impamvu njyewe ngeri iwanjye mu rugo ntigeze nkubwira nabi nangwa ngo ngire icyo ngukoraho? Turi abantu, twese turababara kandi turarakara. Nakubeshye nkimara kubona ziriya video n'amafoto, narababaye pe. Numvaga nyine wangambaniye, numvaga nyine wanshitinze, and I thought ko nyine ubujyanjye nawe birangiye. Numvaga ngiye kubura urukundo rw'ubuzima bwanjye. Ariko Samu yaritanze, yabaye undi wundi.
ubwe yaramamagaye arambwira ngo boss hari ikintu nshaka kukubwira ngiye nahawe ikiraka cyo kugira ngo nterete umugore wawe ariko sindi bukubwira abantu bampaye icyo kiraka byose babikoze bagira ngo babatandukanye ubu tuvugana anytime ushobora kubona amafoto na video byose nabikoze kubera amafaranga yewe ndakennye ndi umusore wishakisha singira homba naho yewe singira naho ndambika umusaya rero miliyoni 20 sinari kuzihomba ariko byibura nugira icyo ubona umugore wawe numufate nkuko nyine uri bubibona Samu ubwe niwe watume ncururuka so rero numva nyine nta mpamvu ndabizi muri wowe ntago ubutuje yenda bo wanatekereje yuko namuretse kugira ngo wenda nkomeze ndebe ushobora no kuba utarizeraga kuri na safe ariko burya ibyabaye byose Sam yarabimbwiye gusa ntigeze ambwira bamuhaye iyo mission ndetse nanamusabye ni ese ubundi wakomeje ukabikora amafaranga ukayarya ariko arambwira ati boss umugore wawe ni uw'icyubahiro umugore wawe aragukunda umugore wawe rwose ni uw'agaciro rero gukomeza kumutesha umwanya ngaragaza nkaho ndi kumutereta tugaragaza ngaho dukundana byamuciririkisha imbere y'abakozi byatuma abakozi bamucishamo ijisho byatuma babona ko mabuja wabo atari serious so ibyo byose rero byagiye biba byatumye nyine mbona ko Sam nyine nabonye ari umwana mwiza so after all naramushimiye nanamusezeranya ko tuzakomeza gukorana gusa nyine nge numvaga nifuza ko yakomeza kubikora kugira ngo wenda abo bagome nzabamenye ariko amaze kumbwira ibijyanye n'agaciro kawe cyubahiro cyawe mu bantu buryo abantu bagufata n'uburyo bakubaha mera kumvugane niba umuntu nk'uyu abona agaciro k'umugore wanjye wanjyewe ntakomeza kugasigasira ni nayo mpamvu ubona rimwe na rimwe aza kugutwara ntakuvugisha nk'uko yakuvugishaga mbere aba yitwararika barimo baganira Bright atangira kurira ararira akarira umwanya munini ukasahira kakabaza Jenta wako numva umwana arira ntago bisanzwe mwana w'umunyamahoro usko kuva Bright yavuka ntekereza ko uretse umuntu wenda ubizi ko twabyaye n'umuturanyi atazi ko dufite uruhinja mu nzu none bigenze bite hana sumuriye urwara ubu muri urwara kugira ngo ukupe ureke kumvugisha Jenta ya bebe no habi umva nabikora Erega every single hour, every single second, minutes. Iyo nakubona iruhande rwanjye mba ngukumbuye. So rero sintekereza ko ibyo nabikora. Naguhamagaye ko numva ngukumbuye kandi numva nshaka kuvugisha. So ntago nabikora. Ariko umwana akomeza kurira cyane. Jenta kakabwira Lucas kambwira ati be kambanze nite ku mwana. Ndabona bidasanzwe. Ndabona bitoroshye pe. Undi se arimo ararira cyane ndabona nazi kandi noneho umwana ungana gutya ni wamenya ngari no kubabara he. Ni wamenya ngarashaka iki. Ni wamenya niba position umufashe matari yashaka. Mbese I don't know what to do.
ariko reka mbanze ndebe byibura ko natuma tuza hama ndongera ngo amagare. Lucas ati nta kibazo umugore mwiza, witeho kandi ndagukunda cyane. Ginta ati nanjye ndagukunda mugabo wanjye, ndagukunda byose byanjye, nawe witeho kandi akazi keza. Yahera akagakupa agatangira kwita ku mwana, ariko Bright we aba ari kurira bidasanzwe, marira ari yose, mbese aba afite uburibwe ariko atabasha kuvuga. Ginta biramushobera akamuheka, ariko bikanga bikaba iby'ubusa, amukura mu mugongo. Agerageza systeme zose ariko bikanga. Umwana amara umwanya munini ari kurira. Ikindi kintu Ginta akora, ahera akajya kwa muganga. Ajya kwa muganga, uko ari mu nzira agenda niko agenda abona umwana agenda amurembana gake gake. Ginta ubwoba buramwica, akitegereza umwana we cyane, akabona n'uyu mwana ntago aba akirira, ariko nanone aba afite umuriro mwinshi. Ubona asa naho yarembye. Mu mutima atangira gusenga avuga ati Mana, ndumva afite ubwoba mu mutima, ndumva ngize igihunga cyinshi. Ahidawe ndakwinginze kuri iyi nshuro ndindira umwana pe. Mana ndakwinginze urengera umwana wanjye, basi nukuri murinde. Taguhendahenze mu bwoba bwinshi n'igihunga, ahera akamagara umugabo we Lucas, kamubwira ati be, abavugana intege nke. Lucas ahera akamubaza ati bibi, meze neza? Ibintu byose bimeze neza? Ko numva uvuga ukuntu, uko twavuganye kare ntago ari kuri kuvuga. Ginta ati be, mfite ubwoba, umutima wanjye wuzuye ubwoba, mfite igihunga cyinshi, ndabona umwana wanjye arembye be, ndumva mfite ubwoba pe, sinzi ibintu bigiye kubaho. Mana yanjye ni ibiki koko? Ndumva mu mutwe wanjye harimo ibintu byinshi, ndumva ndi gutekereza ibintu byinshi, ndumva ndi kwibaza ese niki kigiye gukurikira. Be umwana wanjye yarembye, be Bright wacu ameze nabi, ubu ndi kujya kwa muganga, ariko ndi kumureba ubwoba bukanyica. Lucas ati bebe, relax, tuza umbwire neza ngo umwana bigenze bite. Ati bebe, ntabwo nzi ukuntu nabikubwira, gusa nyine ndumva mfite ubwoba muri njyewe. Lucas ahera akamubwira ati okay, ndumva kunsobanura bigushobeye, ndumva udatuje, reka nze ngo mbasange kwa muganga niba ari ugiye. Tuve aho ngaho twigire kuri Layla. Layla rero aba ari aho ngaho yiturije, telefone ye ibisa naho nyine ari kwikoresha ariko bitari gukunda. Aba akeneye guhamagara ngo amenye uburyo abavandimwe be bameze, ariko yakoresha telefone y'ikibana. Ahera akajya mu cyumba, umugabo we Dira niwe bakiryamiye, ahera agafata telefone y'umugabo we. Akiyifata
akigira mu sitting room akajya kuyikoresha kugira ngo arebe ko yahamagara aho mu muryango. Afata telefone yayihamagaza agasanga nyine nayo nta mayinite ariho. Akiranga yifashe mu ntoki uwitwa Bianca arahamagara, kabona handitseho mine ndetse n'agatima. Mine? Who is mine? Afata telefone akitaba, arabanza agaceceka. Mu guceceka Bianca nawe aba ari umunyabwenge, nawe arabanza agaceceka. Rahira akavuga ati "Hello?" Bianca ahera ko yumva ko telefone ya Dylan ifitwe n'umugore we. Nta kindi kintu akora uretse guhera akamuhamagara mu izina rye, akamuga ati "Layla." "Sally? Are you okay?" Layla ati "Yeah, I'm okay. Wowe se bite?" Ndati njye ni sawa, nta kibazo, meze neza. Layla ati ndabona kuri telefone y'umugabo wanjye handitseho mine ndetse n'agatima, ariko I don't know you. Who are you? Ikindi kintu kinshobeye ndumva unanze. Uri inshuti y'urugo rwacu se? Nkaba ntakuzi ntabwo ndakwibuka. Bianca ahera kagaseka akamubwira ati "Layla, njye nitwa Bianca, ndi inshuti ye, ariko binongeye ndi na mubyara we. So ntago nkunze kuba ndi mu gihugu, kenshi mba nagiye, gusa nyine ndakuzi nkuzi ku mafoto, ntago nigeze ngira amahirwe yo gutaha ubukwe bwanyu, but ndimo ndaplaninga kubasura. So nyine maze igihe gito nje mu Rwanda, narimamagaye Dylan nyine ngo menye igihe muzaba mufite umwanya mbasure." Layla ati "Oh, wow Bianca, nishimiye kukumenya. Se Dylan kuki atari yarakumbwiye ra? Imyaka yose ntago ari bunyire pe." Bianca ati "Yeah, twagira ngo tugukorere surprise. Rega abantu bose muri famille ntago ari kubazi. Twe turi umuryango mugari kandi munini cyane. Gusa nyine very soon twese uzatumenya, very soon twese uzatubona. So don't worry." Ahubwo se Dylan ari hehe? Layla ati "Yararyamye. Wamushakaga byihutirwa muguhe?" Bianca ati "Yego, namushakaga mume." Layla ahera kagafata telefone akagenda agakangurira Dylan, akamubwira ati "Ashyira mubyara wawe ari kuguhamagara." Dylan ati "Mubyara wanjye?" Aramwereka, yareba akabona handitseho mine, akikanga, ariko ntago Layla wabibona. Ahera akafata telefone akitaba, wase Bianca kumpamagaye kandi kubu nzindukiye bite? Bianca ati "Subu ndakuzindukiye, ahubwo wabona ubwo wazirayemo, nta nubwo ubona amasaha ageze, uko turi saa 9 z'amanywa." Dylan areba ku isaha, terwa kuko mbona bwakeye amasaha yageze ryarira. Birakomeye kweri. Arahirahira kagasohoka mu cyumba kigendera, Dylan agasigara avugana na Bianca.
Dira nahera akabwira Bianca kagata kuse baby wagiye umbabarira koko nk'aya masaha ubu mamaga ubu nari ndyamye umugore wanjye ni ukwitabye ibaze none haramutse amenye ikintu kiri hagati yanjye nawe urumva bitaba bibi wagiye wihangana. Bianca ati ngwamagaye ngushaka byihutirwa kora uko ushoboye duhure tunaganire ku kibazo cy'umugore wawe turebe ukuntu tuzakomeza kumujijisha njye namaze kumubwira ko ndi cousin wawe. Dira natangaho ni sawa ntiwamubwiye kuri cousin wanjye numva byari umugisha kwanza numvaga nameze neza ariko nimushaka byihutirwa rikanitegura nze nkurebe. Tugaruke kuri Jinta ndetse n'umwana we Bright abageze kwa muganga abashize umwanya ageze kwa muganga na Lucas nawe ahera kahagera abaganga baba bari kwita kuri Bright ariko Bright abarembye cyane bagerageza kumwitaho ariko bikaba iby'ubusa. Ashira umwanya Dr. n'ubundi wavuye Abi wabazaniye inkuru y'incamugongo nanone azabagana noneho yacetse intege mu mutima yibaza atari ko suye umuryango ndahera hehe nkubwira noneho ubu ngubu ndavuga ngo iki. Gusa Jinta akireba Dr. mu maso akareba uburyo arebamo n'uburyo yacitsemo intege Jinta ahita yibwira icyabaye ahera ko yicara hasi mu mutima akavuga ati Mana reka nizere ko ntongeye kuruhira ubusa reka nizere ko byibura Dr. ataje kumbwira inkuru y'incamugongo. Dr. ahera akabibona ko Jinta asa nawe yabiketse kagenda gasa n'umwegura kamuhagurutsa cyane ko yicara hasi akegama akamera nk'ucitse intege aramuhagurutsa ariko Jinta akamubwira ati Dr. wingira ibintu byinshi unkorera ahubwo mbwira umwana wanjye ameze ate mbwira noneho ndi tayari kumva ukuri uko ariko kose ndakomeye mbwira umwana wanjye ameze ate. Undi yitegereza Jinta akabwira ati Jinta umbabarire nananiwe gutabara umwana wawe umbabarire ndanze nanone ndagutengushye kuri iyi nshuro. Lucas nawe bari hafi aho ngaho ari kubyumva Lucas ahera akabaza Dr. akabati Dr. uvuze ngo iki umwana wanjye Bright ngo bigenze bite ibyo uri kuvuga uri serious wasaze ntago bishoboka ntago nakongera kubura umwana wanjye yewe ngira kubura imfura yanjye n'umuhungu Imana yari imaye inshumbushije ngo nawe aragiye hapana Dr. wibeshye mugende mwongere mupime neza. Jinta wahera kamera nk'igiti no kuvuga bikamunanira akabura ubwarira mbese ahera kaba stuck agata ubwenge intekerezo ze zose zikajya kure. Inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha ese iherezo rya Jinta no kubyara nyirabukwe amurogera abana rizabirihe ese igihe kizagera byibura abyare abana bakure ntacyo babaye. Byose rero ni mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Inzitane njyewe nitwa Atete ninjye yandika kandi ni nanjye uyibagezaho.